niyihe nubuhe bwoko bw'imboro cyangwa se imboro iryoha nini ni ntoya ni ndende ni ngufi nyine abantu baratandukanye sibyo ibyo ngiye nakunda sibyo mugenzi wanjye yakunda harusha akunda nini ndende se ngufi ibyibushye sirama idasirama urese bivuga nyine akunda bitewe ibyo bita favorite by'umuntu ariko kandi kuri side yanjye ku ruhande rwanjye uriye intoya ntago ituma nyine nagikomara reka mbyitirari ntago nyine ituma kugenda ku ruhande rwanjye ntago nanyurwa neza inini nayo nanone ku rundi ruhande rwanjye ntago ari nziza kubera yuko hari igihe usanga kuko abantu twese ntago dusupporta ibi ikintu nyine mu buryo bumwe kuko ushobora gusanga boyeho wende nshobora no gusanga imbabaza cyangwa hari uburyo ki inyangirizamo nkababara aho kuryoherwa nkababara rero ngiye kuri side yanjye nkunda iringaniye nyine iri mu rugero ariko nyine ibyibushye inasiramuye niko ngiye mu ruhande rwanjye mbikundamo abantu benshi twaganiriye bagiye bambwira ko imboro isiramuye ari iryoha kurusha idasiramuye ubundi bitandukanira he tubwire rwose iryoha mu buhe buryo isiramuye koko buri urabona isiramuye kubona hari ukuntu waba ubizira simbizi nimba ubizi ariko bimbwire ntabwo mbizi kuko niyo mpamvu ndi kubikubaza uzarebe buriya abantu bazanye n'akantu ko gusiramura n'isawa uzarebe imibonano yakozwe mugakora imibonano ugakora n'umuntu udasiramuye ubundi ukongera ugakorana n'umusiramuye ibyo bintu ni ibintu bibiri biba bitandukanye kandi ahanini usanga isiramuye ari rura ruhu bakuraho nta ruba rugihari ariko uzarebe iyo adasiramuye bisa nkaho nta gusobanura gute rura ruhu rurajena ntago rutuma umuntu nta nubwo ituma ikomera ntago ijya ikomera bya mbona niba ikomeye nta kigenda pe rura ruhu rugenda bisa nkaho rusigara inyuma bino ubona bitanasa neza nyine ntago usisiramu ikomeye imeze neza inasa neza ubona bisana neza ahubwo nagira ngo numve wenda ariko se koko iyo nubwo watubwiye ngo iri mwayene niyo iryoha yenda hari abakunda indende ariko se mba numva njyewe indende igera kure nyine ariyo yaryoha cyane kurusha izindi yego nibyo birashoboka gusa bitewe n'ubikunda kubera ko indende nk'uko nabikubwiye nishobora kutayikunda bitewe n'uko hari igihere gikwangiza nk'uko nabikubwiye nshobora kuba wenda naravuze ati namenyereye izitari ndende nkaba naramenyereye iziringaniye iyo ndende iramutse ije uko biri kose yanyangiza kereka cyo wenda mpuye n'umuntu ubasha kubikora mu buryo bworoshye ariko hari ahantu umugabo agera akumva nyine kwifata ashaka gukoresha imbaraga nyinshi yakoresha imbaraga nyinshi ntiwabimenyereye ntiwagize ute uko biri kose birakubabaza ngewe byambabaza niyo mpamvu nkubwiye yuko nyine ndende ntayikunda inini se yo inini yo ntabwo yaryoha buriya inini yayo akurumva umuntu aba akeneye ikintu gituma mbese uba ukeneye kurya ugahaga reka tubivuge gutyo umuntu aba akeneye kurya agahaga ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo wanyuzwe cyangwa se nyine ngo nyine urabona ukeneye kurya ugahaga ukumva ko ibintu byose ari neza ubwo nta yaba nini ku buryo yakwanga kwinjiramo bijya bibaho kubera yuko bijya bibaho nyine ukuntu abantu baba baremye turatandukanye urabizi hari uba ufite inini cyane ku buryo nawe usanga ari kwijena nka kwa kundi usanga wifitiye gatoya nawe aba yijennye nta n'ikintu yakora bijya bibaho ku buryo byanga da ukabona nawe ubwawe noneho wanayibona ugahita wavugiza ubwoba ukavuga ati reka reka ntago nabikora ntago byakwemera ntago byakwemewe ugahita ubona ibisa nkaho ahubwo iri buguhitane ugahita uva muri modu ndetse ikibi cy'agatoya bwo ni igihe nimba wumva inini wenda yabikujemye agatoya k'ubundi ko kagutwara iki cyangwa se ikibi cyako ni iki
burya gatoya njya mbona wenda nta kibazo hari kuri kote hari ikibazo ku yindi nta kibazo gihari kubera ko agatoya gashobora kuba ka guhaza bitewe nuko nyirako yagakoresheje icyo ni kimwe ariko yatazi gukora akazi yatazi kurongora neza ndakubwiza ukuri na urarakara ni handi usanga ngo umuntu ngo umishiha ngo ahora ngo sinzi umutwe uri ku muryango mu mugongo ngo mu kiziba cy'inda kubera yuko tamenye kubikora neza ariko agafite akabasha kugakoresha neza ndakubwiza ukuri ndetse ntihari barahari cyane bafite inindi kandi batazi kuzikoresha biterwa na mbyita uburambe reka mbyita uburambe nyine bwo gukoresha nyine igitsina cyawe ukuntu gifitemo Ni kuvuga ngo uko yabingana kose byanze bikunze yakuryohera bitewe na nyirayo yakuryohera cyane bitewe na nyirayo pe icyo cyo ndakikubwiza mukuri Nese wenda twari turi kuvuga ku bijyanye n'imboro ariko nkeka ko n'ibituba nabyo byanze bikunze hari ibiryohari n'ibibiha ubundi buriya wowe wumva nk'icyaba kiryoha cyane kurusha ibindi ari ikihe kiryoha kurusha ibindi rero igifite ububobere ariko ubwo bubobere ahantu buva muri kwa gutegurana akagutegura nyine ukabyiyumvamo mbese akakuzuza aho ngaho byanze bikunze uraryoherwa ko wawundi urongora ukumva yanze no kujyamo ese ubwo urumva waryoherwa ute uri guhatiriza uri kugenda ucika intege uri kugenda uva muri mode ugake gake bitewe n'uko uri kwinjiza bikanga ese wumva wakora iki ariko ufite ububobere rwose ni vuba mba wumva kabisa waryoheye wumva yaba wumva ari neza cyane nibyo ugarutse ku bubobere none se ko hari abagira n'amavangingo numva ngo baranyara ari umugore ngira ngo wenda nubwo turi buze wenda kubigarukaho cyangwa se twabanza tukabivugaho ubundi koko umuntu ufite amavangingo araryoha kurusha utayafite none se waba buriya umbwije ukuri nk'ibiryo birimo umunyu n'ibitarimo umunyu kuryohera cyane nibi niba utari umudiyabetike ngo tuvuge ngo bakubijije umunyu nk'ibiryo wumva bikuryohera cyane nibi birumvikana of course ni birimo umunyu yes ahubwo igisubizo uragifite neza umugore ukuryohera neza mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ni umugore ufite amavangingo ku buryo nawe yoroshye muri we yoroshye ku buryo nyine nawe bitakugora niwe mugore uryoha kabisa nk'uko wabivuze ibiryo bitayemo umunyu hari n'igihe ushobora kubireka udahaze kubera yuko nta munyu urimo uri kumva bibishye bivuze ko hari abantu mu by'ukuri bataryoha cyangwa se batagira ayo mavangingo barahari cyane